Ku byerekeye rero abatatsinze, nanone ntabwo uvuga ngo ntiwatsinze ngo genda wimenye. Oya, hari uburyo twashyizeho bwo kubafasha. Umwana uza gusanga atabonye amanota ahagije kugira ngo atsinde, hari uburyo bubiri ashobora kwifashisha sisiteme. Icya mbere, ashobora kugenda agasubira mu mwaka wa gatandatu. Umwana wese uzashaka kugira ngo asubire mu mwaka wa gatandatu, yongere akaze umurego wo kwiga, tuzabimufashamo. Ntawe uzabishaka ngo abibure. Ubu wese, umuntu wese uzabishaka, tuzabimufashamo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, hari sisitemu y'abantu bafata ikizami batabifatiye mu ishuri, nyango bita candidat libre. Abavuga Igifaransa nyango nuko babyita. Abana bazahita gukora ibi candidat libre nabo, ubu hari ibigo turiho turakorana nabyo kugira ngo bizajye bifasha abo bana bifuje gufata iyo choice. Kandi natwe ubwacu nka minisiteri, dukorana na REB, hari amavideyo azaba ahari yo kugira ngo bafashe bitegure, bongere bakore icyo kizamini nka candidat libre. So ibyo ni ibintu bibiri abashobora kwifashisha muri abo ngabo batashoboye gutsinda uyu mwaka. Ariko uko dukomeza kugenda, ndagira ngo twumve yuko ari mu kwigisha, ari no mu kubazwa, ari no mu gutsinda, tujya imbere. Ubu ngubu turasaba abantu ko babishyiramo imbaraga, kuko uburezi nibwo tuzashingiraho kugira ngo tugere kuri Vision 2050. Iyo ntabwo dushobora kuyigeraho the skill levels cyangwa se ubumenyi butazamutse. Ubwo rero niyo mpamvu nagira ngo mbasangize ibyo ngibyo. Niyo mpamvu turiho turakaza umurego kugira ngo abana bacu bazajye barangiza bafite ubwo bumenyi n'izo skill levels navugaga.